None urebe ukuntu ndi umuhatari. Barakubise isasu riraza bu ricamo hano, rihinguranye nta mu kuboko, ndaricenga rica umupira wonyine. Yego ko kagabo kacenze isasu ngo oya baba, uretse ngereka manzi mvuge ngo ndaricenga. Nyine urabona ryaraje. Ndibuka umunsi wa mbere nkubona, wari uteye ubwuzu, umeze neza, mba ndapofotse bimwe by'amaniga, numva ubwanjye ntakuva iruhande, ubwuzu n'ibyishimo biranyica, nkagira ngo mpuye na marayika uzahora iruhande rwanjye iteka, nkomera kugukunda bizira uburyarya. Ah, salama ndacha. Salama sani. Ah sha, sawa man. Bimeze bite se? Ah, sha, ni sawa pe. Nyine urebye sibyo? Nyine kuri ibintu bimeze, urabona nyine ino mvura nubwo mbona yanze kugwa ariko iguyemo gakeya. Ubundi maze imvura 7 zose zimaze iminsi zigwa zaranyangiye. Umva ubugoryi we. Yesu we! Ako sani, uruzura. Se, wowe. Oya, buretse gato, wasubiramo ibintu uvuze ngo imvura 7 haka iki kintu cyarasaze. Aya, Imvura 7 se imvura barazibara? Tumvikana kandi. Ntabwo byumvikana ma, imvura 7 imana. Bizajya mvuga imvura 15. Ariko rero nta n'ubwenge ugira wa muginga, imvura 7. Nyine impamvu ikintu gitumye mvuga imvura 7, aho ubundi weho waturutse muri Kongo, mu Rwanda nako ni muri Kongo. Ntabwo uzi iminsi, ntabwo uzi ko maze iminsi nturutse muri Kongo man. Ah, ubwo so ako ko muntu yaba umuntu uturutse muri Kongo. Umva, urusatsi wagira ntaheruka imashini gaturutse muri Yesu we! Ese birakureba? Umuntu uturutse muri Kongo. Umva se, ntabwo uzi agashya kabaye rero ndi muri Kongo man, bankubise isasu hano umupira urapfumuka, nta makuru ufite. Sha, niyo mpamvu pe ah. Umva none urebe ukuntu ndi umuhatari, barakubise isasu riraza po ricamo hano rihinguranye nta mu kuboko, ndaricenga rica umupira wonyine. Yego ko kagabo kacenze isasu ngo oya baba, uretse ngereka manzi mvuge ngo ndaricenga. Nyine urabona ryaraje, urabona gutya ameze, urumva, urabona hacitse gutya, ryaraje yarandi imbere, isasu riraza riraza, ngiye kubona mbonye ko ryaje rigiye kugeraho, mpita gutya rikubitamo hano hapfumutse, urabona ko hapfumutse. Rihita rihingukira hirya, manika akaboko, rihita ricamo ririgendera. Nese wari uri kwiba zahabu, wari uri kwiba amabuye y'agaciro, wari uri kwiba? Hafi hadajya se, intambara zimaze iminsi muri Kongo ntazo uzi? Yesu we! Nese ko mbizi ko hagiye abasirikare, noneho mujura Yesu we! hagaritse waragiyeyo ubwo? Oya, nabaye umusirikare wa dage. Mbabari umuntu wabibwira nta n'ibyo yatewe, dore ukuri kw'Imana. Ntabyo uzi. Ye. Nabaye umusirikare. Ubu wabasha kunkubita igipfunsi? Ibyo wabyumvise neza. Nikore. Wowe urapfuye. Nikore. Sigipfuye. It was at this moment that he knew. He fucked up. I don't want peace. I want problems always. Man, ntabwo nari nzi ko uri umusirikare, sibyo? Ah man, njye mbona ukuntu umeze, sibyo? Njye ndakubita ntibace, ngiye kukubita igipfunsi no ku buryo umeze ariko. Wowe ngo gerageza. No. Reka nkwereke, reka. Seni, ntabwo ari wowe. Nyine reka njye nkubwire kandi wibagirwe. Oya. Ako. Sibyo, sibyo. Kwa mugingo ushaka kunyara, tubivemo man, tubireke, tubireke. Urabona ariko ko njye nakoze ikosi kukurusha. Sha. Wowe warwanye muri Kongo kandi njye narwanye mu Buyapani. Ako ntacyo, isasu nacenze rirahagije. Njye se nkwereka iryo nacenze. Dore kwiyemeza. Aya, nako njye ntabwo ndi umusirikare man. Ibyo Nese tubyihorere. waba uri umusirikare ukabura aho uba man? Yesu Njye we! ibyo tubireke noneho, ibyo ni ubugoryi. Njye ndashaka inzu yo kubamo man, ndabizi ko ari wowe tuzaye muri aka gace, nyereka inzu maye nawe. Nimva kuvuza akantu k'ubwenge ubu ngubu. Ariko utanyishyuza. Ariko nese Nese uraba mu nzu y'ubu? Ese oya, hari iyawe se ngiye kubamo? Yesu Inshuti, we! wowe ni ukunyereka ahantu nk'umukabyari nyine ngiye kuba nibereye. Wowe uri idage man, jewe kankubwire, sibyo? Byumve cyangwa ubyihorere, mfite inzu hariya hirya, inzu nziza, irabura inzugi. Cyane nawe uzayibera. Tuza, tuza, ndacyakubwira, nibwo ndi kuyubaka. Njye ngiye kuba mu bintu bitaruzura nkanjye. Ubwo se wagiye wumva, wagiye wumva. Asiki kandi. Sindasoza kuvuga. Ngavuga usoze. Nyine urabona maze iminsi ndi kubaka inzu, urumva narasakaye, ibintu byose narabikoze, hasigaye gukinga. Irekere, ngo hasigaye iki? Ntabwo nabyumva. Hasigaye gushyiramo inzugi. Wowe nta bwenge ufite. Umva ariko inzugi zashyiramo n'imitarike. Neza njye nzaba mbayeho gute se? Ahantu hadakinze, ubwo urumva Ni nzaba ukuvuga mbayeho. ngo amafaranga ugiye kubaka, urumva ndahita nkuramo ayo gushyiramo inzugi. Mu gitondo cya kare inzu urayizamo iki. Aiwa, tuko papanda tanieza nichirunga umuryango wacu utegizuwa mu mbuga, dufite urukundo rutoha nk'imbuto nziza, abana beza bacu batwibutse ishimwe ry'ambaga haratuje dufite. Amake ni 500,000 nutayamukihora urayampa ntuyampa? Aho tubanza turebe ukuntu bimeze. Ntabwo naguha. Ntabwo wayampa, ntabwo wayampa. Wewe vuba, tubanza turebe, urumva ase kunkurura. Akoze wowe waje nkakwerekeza. Vuba tugende. No mu byumba hose ndahakwereka. Cyari gipfuye. Vayo wa mukaritasi we. Ese man? Eh? Ubundi kutambwira ikintu kiri kutwirukansa? Ntabwo se turi kwirukanswa ni Bigenze biteze? Seni baba we, mbega ibibwa, umva se. Ese man, suramo twumva ibi. Umva nkubwire Sani, umva, inzu y'ijyanire ndayiguhaye ku buntu, ijyanire. Kubera iki ubwo? Ijyanire ye baba we, mbega ibibwa, mbega ibi. Ubwo uzi ko yakurya ikakurangiza man? Sinakubwiwe ni mwisenga omani, sibyo? Eh, Harya ngo iyi nzu nkora iki? Ijyanire, gumana inzu yawe, mu gitondo uze gutwara ibyangombwa. Seriye, sura y'insigi aha, ibyago bigwira abagabo. Ubu ngiye kubana n'ibibwa? Oya, ntabwo nabana n'ibibwa. Ah, ntabwo nabana n'ibibwa.